Nongeye kugushimira aho wagize amahitamo meza yo gukurikirana Santo Media muri uyu mwanya. Niba ari ubwa mbere ufunguye iyi video, kanda subscribe kandi no kukazogera kugira ngo amakuru yose tuzajya dushyiraho uzajya uyabonera ku gihe. Uyu munsi rero tugarukanye na top 10 cyangwa se amakorali 10 yarebwe cyane kuva mu mwaka w'2020 kugeza ubu ngubu. Ni korale zo mu itorero Adventist umunsi wa 7, aharizo utari buze kumvamo bitewe n'uko baririmbye neza mu rusengero urabyumva, ariko nibigeraho bishyira kuri social media. Hangaye icyo tugiye kurebaho ni korale 10 zakoresheje social media zikaza no kurebwa cyane kurusha izindi. Ese izo korale ni izihe? Zarebwe n'abantu bangahe? Ese indirimbo zabo zarebwe n'abantu benshi ni izihe? Nibyo nkuzanye ntuje kuri. Nongera kwibutsa ngo niba ari ubwa mbere ufunguye video, kanda subscribe kugira ngo ujye ukurikirana amakuru meza kandi ku gihe. Ku mwanya wa 10 turahasanga Elishadai Choir. Iyi ngiyi rero nayo iri muri korali zarebwe cyane mu mwaka w'2020 kugira ubu ngubu tuvugana. Ni mu ndirimbo yabo yitwa Ntabaza, aho yaje kurebwa n'abasaga 552. Mwanya wa 9 turasanga abakurikiye Yesu Family Choir. Ingi ni korale nayo yarebwe cyane, aho mu ndirimbo yabo yitwa Yesu Araje yarebwe n'abasaga 556. Ku mwanya wa 8 turasanga Shalom Singers, aho mu ndirimbo yabo yitwa Oya Wasiwe yarebwe n'abasaga 557. Oya Wasiwe siga ukwikaza, Oya Wasiwe siga Mwanya wa 7 turasanga Hallelujah Family Choir, ingini kurari y'igisenyi, aho mu ndirimbo yabo yitwa Izina Ryiza yarebwe n'abantu basaga 771. Izina ryiza ni rya Yesu, izina ryiza riruta andi mazina yose numvise. Barabitwa basitari bagira amazina menshi cyane, izina ryiza ni rya guhinduye umwana w'Imana. Ku mwanya wa 6 turasanga Abagenzi Choir, ingini yo ku Muhima, aho mu ndirimbo yabo yitwa Indirimbo Enye yarebwe n'abasaga 889. Ku mwanya wa 5 turahasanga Impanda Iheruka y'Imusanze Rwambogo, aho mu ndirimbo yabo yitwa Guma mu Rugo yarebwe n'abasaga 998. Nugisi yacu isa naho yananiwe, n'ibihugu by'ibihangage nabyo byubitse umutwe, ariko Uwiteka tuzi kuri hejuru ya byose, tukwizeye imbaraga ngwino utabare. Turababaye amarira ni menshi mu bihugu byinshi. Mwanya wa 4 turasanga Agano Choir,
Ingi ni ikigombe. Aho mu ndirimbo yabo yitwa Yobu nayo yarebwe n'abasaga 198. Murabona ko iyi korali ya gatanu ndetse n'iya kane zinganya views cyangwa se abayirebye. Ahangaha duhita tureba ku cyo bita subscribers cyangwa se abiyandikije kujya bakurikirana korali umunsi ku munsi. Iyi ngiyi rero Agano Choir ifite abasubscribers basaga 2250, nayo iyi ngiyi Impande Iheruka ifite 1690. Mwanya gatatu turasanga chorale amatsiko, aho mu ndirimbo yawe yitwa Abagabo Barariye yarebwe n'abasaga 2270 byose. Abamenyi barariye, abatabizi bazishura, abagabo baranyoye, imbwa zizajya kurira, abandi bambaye neza, namwe muri bujwe n'irari. Kubera abandi bariye mukifuza gukomba, ku mwanya wa kabiri turahasanga abasore mwakunze cyane ni Inyenyeri Group ingi ni Mahembe, aho mu ndirimbo yabo yitwa Coronavirus yamenyekanye cyane yarebwe n'abasaga 1993. Twapanze n'igena migambi, coronavirus ni warurimo, umakabenshi bari bazi kuzaba uburyohe, ubaye ububihe, amarira menshi n'umuburo, gumana we, ni wowe uzi byose, kandi nawe ukingwa, uzi impamvu z'iki cyorezo. Mwanya wa mbere turasanga Ambassadors of Christ Choir, aho mu ndirimbo yawe yitwa Hecals yarebwe n'abasaga 1,000,000. Nakubwira ngo kora subscribe kuri Santo Media, ubundi ujye ubonera ibiganiro byiza nk'ibi ngibi, ibyegeranyo ndetse n'andi makuru menshi atandukanye yo muri gospel. Ndagushimiye kandi komeza ukurikirane Santo Media.